Nyine ikintu kijyanye n'insya, umugabo nyine agiye kukurongora ukabona nta ziruho ari nyinshi, wabifata ute? OK, rero buriya muri rusange zirabangama pe. Haba ku mugabo ziramubangamira, kandi nawe zirakubangamira. Ntabwo zituma ibintu biryoha, kandi ntabwo zituma nawe wumva wishimye muri wowe. Zirabangama cyane. Ahubwo bibaye byiza umuntu wese ntiyazajya abizirikana, akigirira isuku nk'uko yoga buri munsi, agacunga naho ko zaje akaba yazogosha. Gusa nanone wenda kuri ibyo ngibyo, wenda tugaruke ku bintu bijyanye no mu buriri. Buriya ngo hari amagambo wabwira umuntu muri kubikora nyine, akagira itandukaniro ryo bigahita biryoha cyane kurusha. Hari utugambo nyine ngo iyo uri kurongora umugore ngo avuga, kumva iraryoshye. Hari amagambo wowe ubwawe uba uri kumubwira agatuma arushaho kwirekura, agatuma arushaho kukwirekurira, mbese nyine bikagenda neza. Nk'urugero rw'ayo magambo? Ushobora kumubwira ati: "Oh baby, uraryoshye, ndabyishimiye, nishimira kubikora nawe." Mbese nyine amagambo nk'ayo ngayo nyine yo kumutaka bituma noneho arushaho kwishima, akakwirekurira, ibintu bikagenda neza. Ariko hari n'amagambo nanone nawe umukobwa ngo nimba ari narumvise babyita ngo ni kuyiririmbira, ijambo kuririmbira imboro, urabizi? Ya, kuyiririmbira rero.